Niba wowe ufunguye iyi video ukora mining ya Pi network, izo waba ufiteho izo arizo zose zigomba kwigabanyamo ibice bitatu. Turabasuhuje bakunzi ba uburyo YouTube channel. Turabasaba ko mwakora subscribe kuri iyi channel kugira ngo murusheho kudutera inkunga, natwe turusheho kubashakira amakuru yizewe atandukanye yo muri Pi network. Nkuko mubibona tugarutse kuri Pi network ngo tubereke uburyo Pi zacu tuba twamayininze zigabanyamo inshuro 3. Ukimara gufata telefone yawe urafungura application ya Pi network, uze hano usanzwe umayiningira. Ukihagera urakora kwa turiya turongo dutatu two hejuru hafunguke. Hakimara gufunguka urabona aha handitse mainnet. Aha handitse mainnet niho tugiye gukora, turebe ubu buryo butatu Pi zacu tuba twamayininze zihita zisepara. Ni uburyo butatu zigabanyamo. Mainnet ikimara gufunguka uragera kuri tableau yanditseho balance dashboard. Balance dashboard. Iyi balance dashboard niyo irimo bwa buryo butatu Pi zacu ziba zabayemo separated. Uburyo bwa mbere ni unverified balance. Uburyo bwa kabiri ni transferable to mainnet. Uburyo bwa gatatu ni migrated to mainnet. Ubu buryo bwa mbere unverified balance uzabusangamo Pi wamayininze hiyongereyeho Pi zavuye kuri security sako ndetse na Pi zavuye kuri referrals bawe. Ahangaha uzasangamo umubare wa Pi zawe wamayininze ariko zivuye kuri wa muvuduko wa rate wakuye ku bantu watumiye ndetse na rate wakuye kuri security sako. Nibyo uzasanga muri unverified balance. Izi Pi uzazibona ari uko aba bantu bari muri security sako yawe n'abantu watumiye bakwinjiriyeho bamaze gukora KYC. Kuri kabiri transferable to mainnet. Pi uzasanga hano muri transferable to mainnet ni Pi wakoreye lockup. Abakurikiye video yacu yashize hari aho twavuze uburyo ukora lockup. Lockup ni nka konte bloke. Ni Pi uba warabrotse uzakoresha igihe runaka bitewe n'igihe wihaye. Pi wabrotse cyangwa wakoreye lockup uzazisanga muri transferable balance to mainnet. Umubare uzasangamo uzabungana n'amaPi wakoreye lockup. Kuri gatatu turahasanga migrated to mainnet. Iyi migrated to mainnet ukihakora niba warapasinze KYC ugakora na migration, umubare urasangamo wa Pi niwo uraba warakoreye migration. Nizo Pi uraba waravanye kuri Pi zawe ukazishyira kuri wallet yawe. Izi Pi nizo zaba warakoreye migration. Ufashe Pi ziri muri unverified balance ugafata n'iziri muri transferable balance to mainnet, ugafata na Pi ziri muri migrated to mainnet. Izi Pi zose uziteranyije uko ari 3 uzasanga ariyo totali ihuye na balance uba uri kubona aho ukorera mining yawe. Ubu nibwo buryo butatu usangamo Pi zawe zigabanyijemo. Mwe mwese mutarakora subscribe kuri iyi channel mwibuke gukora kuri subscribe, nta kiguzi bisaba. Urakora aho handitse subscribe gusa, ahasigaye turusheho kubana. Abashya turagaruka tureba niki kiri muri
payi burawuza. Murakoze, Imana ibarinde.